kiraneza nubu tugushimiye aka kanya duhaye uyu mwana akabona ko akanya tubuye tugeze katakuriye gupfa ubusa nanone twari twiteguye tukuvuga none nyagasani ni wowe ukatugoboreye ngwino tube bugufi tuvugishwe nawe turagushimye mu izina rya Yesu amen amen ubuheruka batumvaga twize ibyerekeye bene Adamu. Adamu yaje kuremwa aremwa n'Imana imurema n'ubutungane imuhumekera mu bwonko ububasha bwo kumenya, icya kabiri ububasha bwo gutekereza, icya gatatu ububasha bwo guhitamo, icya kane imuremana umudendezo utavogerwa. Murabyumva hano abantu batamenyera Imana ngo kuki Imana yaremye Adamu ikamuremana ubutungane kandi izi ko azayihemukira akihemukira. Urumva iyo ni impamvu ikomeye umuntu yabimenye ntiyamurema. Ariko ni kuko tutazi uko Imana yamuremye. Yamuremanye kumenya, imuremana ububasha bwo gutekereza, imuremana ububasha bwo kwihitiramo, kandi akihitiramo mu mudendezo utavogerwa. Hatabayeho kumuhate. Atari uguhatwa. Imuremana ububasha bwo kumenya ati iki ni kibi, iki ni cyiza. Akagitekerezaho noneho niwe wihitiramo, Imana ntimuhitiramo yamuremye. Akihitiramo kuyoboka cyangwa kutayiyoboka, akihitiramo kuyoboka Satani cyangwa kutamuyoboka. Yihitiyemo Imana yamuhaye umudendezo wo kumenya gutekereza, akaba ari wewe Imana ntimuhitiremo, Satani ntamuhitiremo. Imana icyaha iramubwira iti iki ni kibi, afite ububasha bwo kukimenya. Iki ni cyiza, ariko guhitamo ni ukwawe. Satani nawe akamubwira ati oya, kora utya, wikora uko Imana ishaka, kora uko wowe ushaka. Ariko Satani ntamuhata, niwe wimashiratoya ndihitiramo, wimpitiramo. Ngicyo rero cyatumye Imana imurema azi ko azabikora, ariko yari yarahawe ububasha bwo kumenya no guhitamo, nta wundi umuhitiyemo. Ngicyo igisubizo ku cy'abantu bibaza, ariko umuntu we ntiyaguha ubwo bubasha, nta bufite bwo kumenya no gutekereza no kwihitiramo. Umuntu aho baragutegeka duhitamo uko ashaka, ni wanga nguhane. Imana rero ntikora ityo, kuko idahinduka. Adamu rero niwe wihitiyemo. Imana yaramubwiye ati ntuzarye imbuto z'iki giti, ntuzirye uzapfa. Satani aje aramubwira ati aramubeshya ati nuzirya ntuzapfa, ahubwo uzasa nk'Imana, uhinduke nk'Imana. Ubwo rero Lusiferi niwe wari ufite ubwo wagombaga kwihitiramo yumvira uwo ari we. Mu Baroma 6:16 haratubwira ati uwo wihitiyemo, uwo wihaye kwiha. Umuhungu niwe weho umukobwa ati ndashaka ko undongora. Umukobwa nawe ati ndemeye undongore. Bakabimenyesha ababyeyi, ni ukubibamenyesha ababyeyi bakaha umugisha ibyo bihitiyemo, kuko ari abantu. Abubu iyo bamenyeshera ababyeyi ngo basigaye banabyanga. Ababyeyi barabyanga. Barabyanga. Buriya rero ni amakosa. Burya ikibazo cyo kubaka urugo ni babiri cyangwa batatu. Ababyeyi babasha kuba bazi ibyo abana batazi,
ariko babaha inama babakwiriye kubaha inama ntibakwiriye kubategeka babaha inama nanjye ndazitanga ku bana banjye ariko simbategeka dore uyu mukobwa azwiho ibi n'ibi n'ibi umuryango wawo uzwiho ko bagira ingeso yo gushimuta yo kwiba yo gusinda ariko guhitamo nkumenyesheje ibyiza n'ibibi byabo niwe ugomba kwihitiramo abazi bibiliya ntibabategeka ariko batanga inama niwo kujya mu ijuru kujya mu ijuru ntabwo wategeka umuntu ngo ujya mu ijuru cyangwa ndakubujije ukuntu ntuzarijyamo umubwira ibyiza by'ijuru ukamubwira ibibi by'iyi si umuntu akaba ari wugira ute wihitiramo so abana b'ubu bagiye gushyingirwa inama barazumva ko baba bashyushye cyane ngiyo ya minsi mibi y'imperuka ntabwo umwana aba akwiriye kwibaza ibitatambwira ni ukuri cyangwa se si ukuri akigenzurira yasanga ari ukuri agasigaho yasanga ari ibinyoma ati data ibyo bakubwiye si byo uyu mwana ni mwiza akaba ari we wihitiramo ariko umubyeyi icyo agomba gukora reka nkubwire ibyo imana itubwira itanga inama ntitegeka biriya bise amategeko cumi y'imana ni ikosa imana ntitegeka ni amabwiriza ubwiriza umuntu akemera cyangwa akanga hari amategeko icumi se ntafite n'ibihano biyahana niyo ni imvugo y'abantu imana ntihana irakubwira ahubwo ibikubaho ni ingaruka yo kutayumvira tukitiranya ingaruka n'igihano n'ikinyarwanda ntitukimenye ingaruka ni ibyo wakoze uzi ko ari bibi ati mwana wanjye bibi ukora bizakugaruka ingaruka n'igihano se burasi bimwe igihano urahanwa wanze ukunze shobuja wanze ukunze araguhana ingaruka ni icyo wamenyeshejwe ko ari kibi kandi ukigenzurira nawe ugasanga ari kibi ukarengaho ukagikora ibyo byitwa ingaruka ubwo ingaruka ibyo bibye nibyo saruye ubwo rero ingaruka z'icyaha ni uguhanwa ndumva ariko ntabwo ku bantu ku bantu kuko umuntu araguhana niyo waba utemeye araguhana niyo wemeye araguhana iyo wakoze icyaha uwo wagikoreye afite uburenganzira bwo kuguhana ariko buriya pasita intego yo guhana nayo ntihana irakubwira ukihitiramo iyo wihitiyemo ikikubayeho si igihano ni ingaruka z'ibyo wihitiyemo y'ibyo wihitiyemo hari ikibazo cy'amatsiko numva mfite buriya intego yo guhana ni iyihe guhana umuntu intego ibigambiriwe ni iyihe kugira ngo atazongera ukamubabaza kubera ko atazongera ariko si ukubireka igihe azabona ko utamureba azabikora nabona umureba atinya iki atinye kubabazwa na cya gihano atinye igihano aho nkahita nibaza abantu bashyiraho igihano cy'urupfu muri iyo muntu aba ari ubumuhannye cyane ubumuhannye kandi aho udahari kugira ngo azahore atinya cya cyane n'undi aba apfuye agiye ni igihano cya ni kapitori igihano cy'ikirenga gisumbye ibindi byose umuhannye ntazongera kubaho ni ukuvuga ngo nta cyizere ntazongera kubaho ngo akore icyaha nta cyizere aba afitiwe ko azabireka kandi umuntu abasha kugira ate kubireka aho rero tugahuza imana n'umuntu ubwo icyo kibazo ntikubajije kubera ko ubushize twiga twagarukiye kuri bene nowa abo kwa nowa mu bihe bya none ukuntu barimbuwe n'amazi
avuga se buriya ntibarenganye ntibahanwe bahawe imyaka 120 yo gusigaho kurenga imyaka 120 bahawe igihembo reka kwiba ugakubishura 120 ubwo icyo gihe uguhana yakora iki hari igihe uba wumva bimeze nk'ibisanzwe kubera ko byatinze byabaye ingeso ahubwo uko rero harya bene Nowa bariya barokotse bo byaje kugenda bite bararokotse kuko bumviye basizeho bareka gukora ibyaha bareka kwifatanya n'abandi abandi banga kujya mu nkujyo bo bemera kwiyicyamo igitandukaniro abandi barabyanze mu mudendezo wabo abandi nabo binjiramo mu mudendezo wabo Imana ntiyabafashe ngo ibinjize mu nkuki nibo badisayidinze gutera intambwe binjira mu nkuki abandi bakaza bakegera iruhande bagasubirayo baryohewe n'isi ako buriya ni ukubera iki muri kamere ya muntu habamo kutumva ubujyanama tugirwa no kuva kera uwo satani uwo satani satani bene Nowa bene Adamu bavukanye kamere mbi mu bwonko ariko Adamu we na Eva bayitewe na satani niwe baje arababeshya bakira ikinyoma babyara urimo ikinyoma kimutera gukora ibyaha Imana ikabitamuhana Yesu yaje gukiza abo kwa Nowa abaha imyaka 120 ngo babwirwe bamenye nk'uko Adamu nawe yaremanywe kumenya gutekereza guhitamo mu mudendezo ngo nabo bageraho bagira amahirwe yo kwigirira amahitamo yabo Adamu na Eva bari bafite amahitamo abana babo ntayo bari bafite aho bari abantu bo mu bihe bya Nowa ubundi ni ibiki bakoraga bituma koko Imana ivuga iti ndambiwe ndarambiwe ibyaha byose ntacyo bari barasize ikitwa icyaha cyose baragikoraga burya iyo wakoze icyaha kimwe urufunguzo uba wamaze kubigira rwo gukora ibyaha byose ni kuko utari wakibona urebye iyo wibye no gusambana uzabikora no kwica uzabikora gusa ntibitandukanye pastor muburemere ntibitandukanye ni kuko utari wagira icyo kigeragezo kinje uko watsinzwe n'icyo n'ikindi niko cyagutsinda harimo n'ibiteye ubwoba nk'ubu nko gusambana uba wumva uri bwishime ariko kwica umuntu byo yoyo ceceka nangwa n'umushaka mukuraho iyo usambanije umuntu ukamutera sida nubwo umwishe nabi se umuhemukiye umuteye icyuma akamukuraho mu mwanya niwe ugeze neza zirikana uzapfa bose akabyara n'abana bayifite bakavukana izo ngaruka z'icyaha icyaha cyose ni kibi no kubeshya kuko tudatekereza no kubeshya se buriya ikubeshya kubeshya umuntu yajyaga igitarama buto inzira niyo akajya ikibungo yagera ikibungo akakubwira ati inzira yo kujyayo ni kujya mu kamara ukajya mu kama uwo muntu ntumwishe nabi ariko ngo hari igihe kubeshya biba ari ngombwa wikiza wita wikiza amaherezo bibyara ishyano cyane bigukirira uwo mwanya bikakubyarira ikizatuma upfa ari ukubeshya ngira ngo nkize undi muntu se icyo kubeshya ukiza si Imana igihindura ikizima n'ikibi cyaha niba birukanye umuntu akagira amahirwe akinjira mu nzu yawe bakaza bamwirukanye ubabwire ko adahari ariko umubwire uti ndakurokoye ntibakwishe baratambutse jya kwihana
cyo kubabwira iki kibi wakoze benda bakwica cyangwa bakubica aho yanjye nago watinyuka umuhaye igihe cyo kugira pe cyo kwihana kwihana yes undi bamwicaga kuko amwanya atihaniye nicyo bituma hariho imidugudu yitwa imidugudu y'ubuhungiro mu Isirayeli ubuntu bakamwirukana akajya mu mudugudu w'ubuhungiro ariko ntahungiye kugira ngo ahagome ahungiye kugira ngo abone umwanya wo kwihana bamubabarire cyangwa bamwice ako pastor komoje kuri Isirayeli hita nibuka mu misengere yo muri iki gihe yo hari aba pasteur bajya batubwira ngo tuzajya mu murwa ngo twasezeranyijwe Yerusalemu ngo Kanani yacu kandi tubizi ko ari muri bya bihugu byo hirya kandi barakora ibyo batazajya yo bakabesha abantu aho babigishije kureka ikizababuza kujya icyaha bakavuga ubwiza bwawo hantu kandi abo bantu barakora ibituma batazajya yo mvuga utuma bupfuye nibwo namaze imyaka nigisha buriya nawe nuko wabyumvaga kera niko nabyumvaga nuko nabyigishijwe ntegereye ubushakashatsi bwanjye ikibazo nari mfite muri mu ijuru hariyo Yerusalemu harimo Kanani harimo ku buryo tuzajyayo tukabona aho tujya Kanani ni ukuvuga ahantu mu ijuru hari ahantu haho mu isi hari ahantu haho ariko Yerusalemu irahari mu ijuru ni mu mudugudu nk'uyu tubona muri Isirayeli na Palestine yego hari Yerusalemu yo mu ijuru Imana ntiyazanye ikimenyanira kuko itashyizeho Kigali cyangwa undi mu rugo rero abera bazajyayo i Yerusalemu ntibazatura mu ijuru bazamarayo imyaka igihumbi Imana ibereka ibyo yakoze ko ari iby'ukuri nyuma y'imyaka igihumbi abandi bose barambaraye ku isi barapfuye nyuma y'imyaka igihumbi abera bagiye mu ijuru bamanukane na Yesu muri Yerusalemu uwo mudugudu ni muvebo urimuka umanuke Yesu akandagira ahantu hitwa Elayono ahandi yazamukiye ajya mu ijuru aha akandagiza ikirenge cye kihacu kibaya kinini cyane Yerusalemu hajya aho niho hatazagera umuriro uzezese handi hose hazashya abari muri Yerusalemu bareba abandi bashya ibyo bintu iyo kigeze cyo guhana kw'Imana ni igihano kirenze cy'abantu ninde se wundi wagira ububasha bwo gutwika isi yose nawe ariko harimo ababufite nk'aba badupfukishije iminwa badupfutse umunwa buriya ntibabibasha gupfuka umunwa se bizagukiza uruzi ko baguha urukingo barangiza bati kandi mfuka umunwa kandi wanyigiye mfuka umunwa nabwo rizadukiza ariko bafite ubushobozi buhambaye urukingo kandi rw'abana rwabashoye baragerageza bikanga bamukingiye bavuga bati urakize nta kundi ntuzandure ariko baragukingira bati pfuka n'umuntu kandi dore abafaransa bishe u Rwanda abasirikari babo bahoza berekana uko biyerekaga bari biyerekera mu Rwanda baperezida basinya ngo u Rwanda none hariho perezida waje kukuzura n'u Rwanda umuntu icyo ahora ahindagurika Imana ikaguha igihe cyo kwihana w'abafaransa Imana yabahaye igihe none barihannye u Rwanda rurabababariye ababikoze bakozwe n'isoni abishe b'abanyarwanda bafatanyije n'abafaransa iherezo ry'icyaha ni ugukorwa n'isoni zirikana perezida woherezaga abaze kwica abanyarwanda none aracyariho
bamwerekanye areba perezida w'u Rwanda asomana na Kagame ameza tubu ari mu kimwaro ariko yihani ureba Imana ko ari nziza iramubabarira iramubabarira ikimwaro akakigira ariko icyaha akakibabarira ariko bora no kubera iki tudakunda gusaba imbabazi muri kamere ya muntu ko bigora ya kamere mbi ya rusoferi ya kamere mbi yagiye muri apa makayibyara ni murimo ntaraha Yesu umanya ngo yinjire mu bwonko bwe aha Yesu bwanyu yakwihana buryo umuntu utabasha gusaba imbabazi yakosheje aba afite Yesu Yesu ni ugutera kwihana harimo abantu nzi basenga cyane rwose ariko ubusa ngo basengera ubusa kuko amagambo bigisha ari amategeko y'abantu ntibubaha Imana ngo banshimisha iki iminwa yabo ariko ibitekerezo byabo tutari kumwe nabyo bakanshimisha iminwa ubwo barata igihe rero niba bari guta igihe biteye ubwoba ubu hari uwabashyiza amashengesho y'iminsi 40 babyandika ku mihanda yo kurwanya korona ubuse ko korona yanga ikarushaho gukara ntibatangiye kandi Imana ntisabwa niyo imenya ibikwiye ikamenya icyo ikora bibwirwa babwira umuzimu babwira urugimbo babwira inkoko ko bavuga ngo bibiliya ivuga ngo mukomange muzakingurirwa bibiliya ni imvugo y'abantu ntibumvira komanga bibiliya ivuga ngo iyo ukiri muri uwo mwanya yesu satani ari mu bwonko bwawe uri intumbiri kukubaha imana ukaba muzima mu gukora ibibi ukaba muzima mu gukora ibibi Yesu ni wo kwamanga ahubwo akomanga he ku bwonko bw'umuntu ntakomanga ku rugi wamukingurira akinjira yinjira nukora icyaha buriya iriya ni imvugo y'abantu imvugo y'abantu muri bibiliya harimo imvugo y'abantu n'imvugo y'imana hari abavuga se ko umwenda wari ukinze ahera watabutsemo kugira ngo tubashe kwigererayo twese oya watabutsemo agaciro agaciro hari hafite karashize bishatse kuvuga icyo ubwo ntiwatabutse ngo turebemo twese imihango yakorerwaga irapfuye nicyo bivuga irapfuye habaye nk'ahandi hari abavuga rero ngo hari ahantu special akagibwamo n'umuntu runaka ntihagibwemo n'umuntu wese kandi hakaba ahantu ho kujyana ibyaha byacu hari ishusho y'intebe y'imbabazi ni ukuvuga ko ibitambo byahatambirwaga kwisha ntacyo bikimaze noneho abantu babyumva babitubwira nabi cyangwa twe tubyumva nabi harimo abavuga ngo nguko kumva bibiliya nabi ntihatabutse ngo tuharebe hatabutse kuko icyahakorerwaga gishize habaye ku gasozi nk'ahandi ubundi hari hafite agaciro ni ukuvuga ngo igitambo kiruta ibindi byose cyari kimaze gutangwa cyari kimaze gutangwa koko igitambo nyagitambo icyo byasuraga kiratambwa ibyo bintu nibyo ubwo rero hari abantu bavuga ngo inzira igana mu gukiranuka cyangwa se mu kugana Yesu ngo iragoye ntifunze ngo irafunganye ahubwo niko bavuga ntifunganye irafunze irafunze turayijyamo dute rero kereka ugize Yesu irafunguka igihe hakiri kamere mbi satani mu bwonko bwawe irafunze ntifunganye
kereka Yesu yinjiye iryo shyano rikava mu bwonko bwawe rikajya mu mubiri wawe nibwo ifunguka ariko nabwo ikomeza ifunganye oya ifunganye hiti banyabagendwa nyabagendwa pe nguyo nzira bayijyamo ntabuzayoba iyo wamaze kugira Yesu mu bwonko n'ubugi ushaka undi kuyobora uri mu bwonko bwawe arakuyobora buriya bavuga ngo biragoye ko umukire yinjira mu bwami bw'ijuru ngo ni ukomeza kugira satani mu bwonko gukira se bituma tutagira Yesu mu bwonko gukira kwa guhitamo kwawe wihisemo kugira satani wahisemo none se wahitamo kubagira bombi no iyo uhisemo Yesu Yesu arinjira iyo uhisemo satani Yesu arasohoka satani akinjira iyo uhisemo Yesu satani arasohoka Yesu akinjira nguko ngo ntabwo wakorera ijuru n'ubutunzi kuko ubutunzi bwinshi akenshi biza mu buryo bwo kwiba icyo gituma ngo utakorera ijuru ngo ukorere n'isi ntibigendana ubu ntituza kwicwa n'ubukene turimo turakorera ijuru yego wicwa n'ubukene se wagiye kwiba ibyo kwibwa se ntibihari niwe bamfate bacu ukuboko ngahitamo kwiba yego ngahitamo kwiba njyaho ndumva ngize confusion kuko dukeneye kubaho mu isi dufite amafaranga dufite ubuzima kubaho ku isi kurahari ukibuka yagira ugakira ariko nta rujugo ubu ni nk'iyo nama watugira pasta nk'ubu inama nakugira utiba se arapfa ntacyo kuko ntiba se sindiho ariko wakoreye n'amafaranga n'imibereho kugira ngo kuri ubu ngubu ubundi sindiho ndi intumbi niba ntareka iyo ngeso yego icyo wakoraga waragikoraga noneho warakiretse warakiretse waribaga none ntukiba waranganaga ntucyangana ugasigaho impamvu ndi kubaza iki kibazo pasta hari abantu bigisha mu nsengero bakavuga ngo mukorere imana murekane n'ibyo by'isi bya kayizari mu bihegere kayizari na kayizari abantu bakicwa n'ubukene ntibajye gukora ngo bari gusenga bari kwinginga imana ngo bari kugira gute ariko rohangana ntibi ariko akangana ntibi ariko agasambana nuko reka byose akisha ubukene kandi ibindi byaha bikora akagira abanzi agasambana akabeshya ariko ubukene se nakubwira baramwisha bwaramwishe ngo ari gukorera imana ni ukubireka byose aho bimvugwe kuvuga ngo umuntu ni umukozi w'imana buriya ngo umuntu ni umukozi w'imana ntibogamye yora reka za byose byose kugukorera umuntu kugira ngo aguhembe ubu si u Rwanda ni umwitorero ntirwaciye ibintu mu matorero yose aho utasanga urwangano ni he biracika ariko ntibiba turasambana ariko bakangana bakangana si bwo kwangana si ukubera gushaka kwiba cyane ninde urashaka gukira ubukire buje mu buryo bubi rero twari tukivuga bene Nowa bene Nowa bari mu makosa ateye ubwoba ateye ubwoba ariko niko bavutse Yesu yaje kubakiza abahe ubumwana bujya mu bwonko bwabo kamere mbi bavukanye batikururiye yo kwa Adamu igasohoka ku buntu bakaba intungane nk'uko Adamu nawe igihe cyabageze arayisohora intungane yaje kwihana Adamu yari ihannye buryo yari ihannye ntiyabaye nka Lusiferi
Bibiliya itubwira ko tuzabana nawe mu ijuru. Yari yihariye we n'umugore we. n'umugore we. Noneho ubwo rero nguko uko bakira kereka basanzwe na Yesu akabazura akabashyira mu ishuri rya Bibiliya. Uko Adamu igihe cyarageze Imana imurema bushya. Bo ntibaremwe bushya ntibaremwe baravutse bakavuka ubwa kabiri. Kuvuka ubwa kabiri ni ikisi yakiriye Yesu mu bwonko rya shyano yavukanye ataryikururiye rirasohoka rijya mu mubiri we birahangana. Yesu yabyawe n'umuntu kugira ngo atwereke uko yanesheje ubuntu bwe. Yavukanye natwe dukwiriye kubyarwa n'Imana kugira ngo twerekane uko dukira abavukanwa. Ntabwo bavukanwa yigeze igera mu bwonko bwa Yesu. Hari ubumana bwe mu mubiri hari bavukanwa. Irinda umubiri we urinda ubambwa utakoze icyaha. Nicyo cyatuma usubiza nyuma y'amasaha makeya ku munsi wa gatatu utari wabona. Ngo atwereke uko natwe iyo twakiriye ubumana budutsindira kamere mbi tugakora ibyiza ubundi twaraho gukora ibibi. Ngabo bene Adamu. Bene Adamu rero nibo baje gukomeza. Yabyaye Kayini na Abeli. Kayini aragendererwa arazurwa ariko yigishijwe yanga kwakira. Yazuwe. Abeli yarazuwe yigishijwe yakira ubumana mu bwonko bwe. Aho kwica aricwa. Nguko uko Kayini yatandukanye na Abeli. Imana iza gushumbusha Adamu na Eva umuhungu witwa Seti. Imana ibwira abo kwa Seti na Seti iti nimuzashyingirane nabo kwa Kayini yaragomye yica murumuna we. Nimuzashyingirane nabo. Igihe kiragera bene Seti babenguka abakobwa bo kwa Kayini. Ibintu biba biracitse noneho babyara ishyano. Nibwo Imana yavuze iti abantu bagwiriye iki sinzahora ndwana n'abantu iteka ryose. Sinzahora ndwana n'abantu bahawe imyaka ijana na makumyabiri. Nibwo bahabwaga imyaka ijana na makumyabiri no baraza arabigisha. Imyaka ijana na makumyabiri ishize harokoka umunani gusa. Abandi bararimbuka bahawe imyaka ijana na makumyabiri. Byumve rero iteka abemera kuyoboka Imana n'abemera kuyoboka Satani. Umunani bayoboka Imana ishyano ryose riyoboka Satani ririmburwa n'umwizuri. Ndabona butwiranye. Tugereje aho ngaho niko twari tugereje n'ubundi tuzakomeza. Nguko uko rero bene Nowa baje gukomeza twumvise bene Nowa nabe. Noneho tuzumva rero uko imibereho bakomeje kugira bene Nowa. Amen. Aho tugereje. Mana igira neza turagushimye kubw'aka kanya uduhaye tutari tukiteze. Kabe umugisha kubumvise ubu butumwa. Be gupfa gusoma Bibiliya gusa nk'ikindi gitabo. Ni igitabo cy'Imana cyumvwa n'abemeye guhabwa kumenya, guhabwa gutekereza, guhabwa guhitamo mu mudendezo utavogerwa. Imana igirira neza bene Adamu ibageza aho bagira amahitamo mazima. Natwe duha amahitamo mazima turagushimye mu izina rya Yesu. Amen. Amen.